Ya episode ni 6 furiki, sibyo? Ntibutse yuko bayikeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Sasa yaje hano mu cyumba gishyashya bamuhaye, aho agiye kuzajya aba kugira ngo nyine ajye yitabira akazi hakiri kare kugira ngo gukererwa. Sasa barakwereka mama we ari hano. Hello. Halo, yego mama. খেয়েছো তো? হ্যাঁ। ওষুধ, ওষুধটা খেয়েছো তো? Wafashe imiti? লাল কিন্তু। হ্যাঁ, বুঝেছি বুঝেছি। Abagira ngo utuntu twose yumve ko turi ku murongo n'ibiki byose. শোন। Umva. না, একদম ঠিক থাকবো, বুঝলি? Njye aho ndahangaha ameze neza. নিজের কথাটা ভাব। We nawe wiyiteho. Rebe umubyeyi, ariko noneho ikintu atazi, uyu mubyeyi si we umubyara. Noneho uyu mubyeyi afite ubwoba bw'uko azabimenya. Bigenze bite ko ucecetse? ওই বাড়িতে None se muri iyo nzu ভালো ব্যবহার করছে তো? Muri iyo nzu nyine abantu bose wabonye bakubereye umwana mwiza, abana beza, eh? ওই তোর মালিক ও কিছু Bose se hari ikintu ngeze akubwira ra? ফেরেননি বাড়ি, ফিরলে Ntabwo aragaruka. বাকি সবাই খুব ভালো, আর জেঠুমনি তো সব থেকে ভালো। Umva, uncle niwe mwiza mu bantu bose. তুমি শুয়ে পড়ো আর Ryama rwose. আমি একটু জল খেয়ে শুয়ে পড়বো। তোর মন কেমন করছে, তাই না রে? Urumva ukumbuye mu rugo se, eh? ওটা স্বাভাবিক, আমি জানি। Ndabizi nyine, birigaragaza. ভয়ে বুকটা কাঁপে তোর জন্য। Nanjye mfite ubwoba bwawe. সে যখন আমাকে ফোন করে বললি Niyo mpamvu nyine uwo mugabo yampamagaye akambwira yuko uri buze kumera neza, mbona kubyemera. একদম ভয় পেও না তো। Oya, ntungirire ubwoba mama. ভয় পেও Oya, না। ntabwo ndi buze kukugira ubwoba. শোন না, আমাদের গরিবের ঘর, Umva, twebwe duturuka mu muryango ukennye. লোকের নজর পড়ছে বলতো Ikirenzeho warakuze. তোর ওপর। Wibuke ko hari abantu benshi bari kukureba. দিন আগে কি একটা অলক্ষণে কাণ্ড ঘটে গেল। Ntuzi iminsi 2 ishize ibyari bigiye kuba? তোর ওই Eh? মালিক যদি ঠিক সময় এসে না পৌঁছে Iyo boss wawe atahagera igihe cya nyacyo, cyagiye mu ruganda rw'umuceri, arabyibuka ukuntu bamushimuse. আমি Tangiye kubwira ati witonde, dore urakuze. Tangiye gupfundura amabere. কিন্তু Yayapfunduye kera, ariko nyine ni kwa guhangaka k'umubyeyi, eh. তুমি চুপ করে চাদর মুড়ি দিয়ে চোখ বন্ধ করে শো, ঠিক ঘুম আসবে। Funga amaso, uhite ujya mu burangiti uryame. বলকে দিয়ে তোর কয়েকটা জামা কাপড় Ejo nzakuzanira imyenda. পাঠাই তো, একটু মানিয়ে গুছিয়ে চলিস মা, আমি একদম ঠিক থাকবো। Kandi rwose nakugira ngo nkubwire ko umeze neza, ndaza kwitaho, ntuhangayike. Ntabwo yabura kumuhangayikira. Yo, rebe. হে মা কালী। Nta kintu yakoze, yarabanje arasenga. ভালোবাসো দেখা। Ndabizi ko ukunda Afurika iwawe. আমার মা। Mwitaho, byibura na mama nawe uze kumwitaho. আমার মায়ের তো আমি ছাড়া কেউ নেই। Mama nta wundi muntu afite uretse njyewe. তাই তোমায় বলছি। Nicyo nari ndi kugusaba nyine, papa we ntabwo yamwitaho. পেটে ধরিনি, কিন্তু ও যে আমার নিজের মেয়ের থেকে বড়। Mbe na mama nawe ari gusenga. তার তো কোনো খোঁজ নেই। Ntabwo nzi ahantu umukobwa wanjye ari. কি আমার সব। Furiki ni buri kimwe kuri cyose kuri njyewe. কি না হয় মা। Byibura wa mana utume nta kintu kimubaho, umwiteho. লাইটটাই তো অফ করিনি। Yewe, ntabwo najimije amatara. Ninde kuzimya amatara agiye kuryama? Bijya bigora. Of করিনি। Eh? আবার চেঁচামেচি করতো। Ehehe, sasa barakwereka na Rohiti nawe agiye kuryama. Rebe, arabanza ashyiraho AC. কি হলো, AC on হচ্ছে না কেন? Ese bigenze bitera iyi AC ko ndeba itari gukora, ni air conditioner? Ehehe. কোনো প্রবলেম হয়েছে নিশ্চয়ই। Hako birashoboka ko haba hari ikibazo এই গরম cya connection. শোয়াও যাবে না। Ntabwo nabasha no gusinzira ku bushyuhe nk'ubu ngubu. Guest রুমে শিফট করতে হবে। বাবা, AC on. Rebe, sasa yaje hano. শুয়েছিল এখানে, খুব ভালো। Sobanuye ngo hari umuntu uryamye aha ngaha. Yari yagiye gushaka icyumba kiri gukoramo AC neza, kubera nyine ubushyuhe uba usanga muri biriya bihugu, uba usanga bagomba kurara hariho ikizanye nyine amahuhezi, kizanasanga ruharyamye. কি আর Tangira gukekakeka, rebe, tangira gukekakeka wenda undi muvandimwe we. Kumbe icyumba ajemo turakizi, tuzi uwo bakirajemo. Rebe, araza nawe ahita yinjira. Sasa uko yakaryamye, agiye kumva yumva akaringiti arugakuruye. Ndebere, ndebere he ya mafu n'ubundi yashakaga atangira kumutera imbeho. Ase ikiringiti kigiye hehera? Ehe, ahindukiye we, uyu ninde we? Karabaye, karabaye! Ajya gucana itara, reba hano nabo bafitanye beef n'ubundi wowe. তুমি আমাদের বাড়িতে কি করছো? Uramara iki mu nzu y'iwacu? Ha! Ntambara iravutse sasa, ntambara iravutse. ব্যাপারটা কি আমাকে স্পষ্ট করে বলো তো। Ni ikihe kibazo ra? ঢুকলে কিভাবে? Ni gute winjiye muri iyi nzu? আমি তো নিজে Ushaka kuvuga iki? জেঠুমনি Ntabwo njye nizanye, uncle niwe wanzanye ahangaha. এখানে থাকতে বলি। Yansabye ngo mbe ahangaha kugira ngo ntazajya nyererwa mu kazi. এটা আমার বাড়ি। Iyi nzu ariko ni iyanjye. কখন কোন ঘরে ঢুকবো না ঢুকবো সেসব কি এখন Mba ngomba kuza kugusaba uburenganzira kugira ngo ngere aho njya mu nzu yanjye se? Witekereza nk'igiki? মতো নিজের বাড়ি Ehehe. করতে পারো না, অপদার্থ একটা। Wa mukobwa utagize icyo umaze. করতে গেলে একটা বেসিক ডিসিপ্লিন লাগে। ডিসিপ্লিন মানে বোঝো। Ukeneye discipline y'ibanze mu buzima. Yatangiye kumwuka amagambo mabi. Exactly কি বলেছো আমাকে বলো তো? জেঠুমনিকে ভালো মানুষ পেয়ে যা খুশি তাই বোঝাবে, লজ্জা করে না তোমার? Nta kintu wigeze ubwira uncle cy'icyo uri cyo, kubera ko wabonye ko ari umwana mwiza. Reba, ushobora kuba uri boss wanjye, কত শোনাতে পারেন। ariko ntabwo wari ukwiye kuntuka gutyo. He, rebe. আমি তো নিজে থেকে এই বাড়িতে আসিনি। Ntabwo njyewe nizanye muri iyi nzu, uncle niwe wanzanye. We, buretse bose bari kureba. He he, rebe. সামনে মরা কান্না কাঁদবে না, বুঝতে পেরেছো? Umva, ntundireho aya marira nk'ay'ingona se nyine. এত চেঁচামেচি কেন? Ese bite kuri gusakuza cyane muvandi? Bigenze bite? সবাই উঠে পড়বে না? তো আমি আর কি করবো বৌদি, তুমি বলে দাও। আমার রুমের এসিটা চলছিল না, সেই জন্য আমি AC yo mu cyumba cyanjye ntabwo yakoraga. না, এই মেয়েটা শুয়েছিল। Nibwo nagiye mu kindi cyumba nsanga niho aryamye. আর এমন অপদার্থ ভেতর থেকে দরজাটা পর্যন্ত Ntacyo amaze. এই পিয়াল, সর। Ah, buretse, buretse piyari we, ubashe. এদিকে, এদিকে। Ngwino, ngwino, ngwino rebe. প্রবলেমটা কি? Ese ikibazo ufite ni ikihe mwana? কিসের? Bwira, ni iki kiri kukubangamira? ওকে মাস্টারমশাই বলেছেন গেস্ট রুমে থাকতে। Uncle niwe wamuzanye ahangaha. কোনো কিছু ওর সিদ্ধান্তে হয়নি। শুধু শুধু একটা বাচ্চা মেয়েকে কাঁদাচ্ছিস তুই। মাস্টারমশাইয়ের মুখটা, সম্মানটা থাকছে তো? মেজাজটাকে না লাগাম দিতে শেখ, অনেক বয়স হয়েছে। Shaka uburyo utangira kwiga gukontorora umujinya wawe, urumva neza? Furiki, rebe, baje kumuhoza. আমার কথাটা শোনো। Wirira yewe. এটা মুছো। Sibyo, ngahanagura amarira yawe. বুঝতে পারছি। Ndabyumva rega nyine kuri kubabara. আর সেটাই তো খুব স্বাভাবিক। Ndetse ibyo ni ibisanzwe rega. জানো তো, Ese ntabwo bizira মেজাজটা না একটু চড়া। ko nyine nyakubahwa wawe agira ibibazo by'umujinya? অতটা খারাপ নয়। Ariko nanone ntabwo ari umwana mubi, nk'uko ushobora kuba umutekereza ko yaba ari umwana mubi. Ntabwo ari umwana mubi. বাড়িতে এসেছো সেটা Urabona nyine waje muri iyi nzu. জানো, Nyakubahwa wawe ntabwo yari abizi. Rohit কোন দিন এই বাড়িতে সঠিক সময় ঢুকেছে যে বাড়ির সব কথা ওকে জানানো হবে? ওই তমাল, আমি আমার বাড়িতে কখন ফিরবো না ফিরবো সে বিষয় নিশ্চয়ই আমি তোকে কৈফিয়ত দেবো না। তা কেন দিবি? Ako kanya muzehe nawe barabyutse. তুই আমাকে কেন Niyo munsi nyangaha. কি যে Ese mwabihagaritse koko? আমি কিছু N'ibiki biri kubera muri iyi nzu ko njye nta kintu na kimwe ndi no kumva? ভাল লাগছে না, আরে। Njyewe nta nubwo ndi no kubyishimira মেয়েটার kubera uyu mukobwa. স্লিপটা নষ্ট হয়ে যাচ্ছে, আমি Ibaze ko nanjye no kubura ibitotsi byanjye. তো এই মেয়েটা Mwagize ikintu mumubwira. কোথায়, আমাকে একটু বলো। সেটা আমি বুঝবো। Arazaguma mu gihe kingana gite? Azaguma muri iyi nzu mu gihe kingana gite? Njye uzabyemeza, ariko muzafata umwanzuro w'igihe azagumira muri iyi nzu এসেছি। Nyuma y'uko muzanye muri iyi nzu. Ugomba kumenya uyu mukobwa azaguma muri iyi nzu igihe kingana gite. আমি যেতেও পারছিলাম না। আমি আর এক মুহূর্ত এখানে থাকবো না। Njye nta nubwo nshaka kuguma muri iyi nzu nimba ari uko bimeze. Kubera iki? কেন থাকবি না তুই? কে তোকে কি বলেছে? Kubera iki udashaka kuguma aha ngaha? Hari umuntu wagize icyo akubwira? Iyi ntakivuze, uncle. তুমি এই অপদার্থ মেয়েটাকে আমাদের বাড়িতে Kuki wazanye uyu mukobwa utagize icyo amaze muri iyi nzu? কি করবে? Ni nko kumwita imburamukoro. সময় মতো হাজিরা দেওয়াটা ওর ডিউটি। Inshingano nizo zo kuba yaza mu kazi তুমি আলাদা করে ওকে akahagera ku gihe. বুঝতে পারছি না। Ibi byose ntabwo ndi kubyumva aha. এই পাঁচবার হয়ে গেল এই কথাটা বলা। Hamwe n'ibi rero Amir n'ibyo umaze kuvuga mu kanya. Njye ntabwo nshaka gukomeza gutukirwa ahangaha. Kudardo. Uncle, njye ntabwo ndi imburamukoro. যাতায়াত করতে পারি, Nshobora kujyana n'amaguru nkava iyo ntuye nkaza mu kazi. না হলে সেটাও ছেড়ে দিই। Naje muri kano kazi kugira ngo ndebe ko navuza mama wanjye. ফুলকি। Ehehe, Furiki we, ase Furiki ya. এটা তুই কি করি রোহিত? Ese ni ibiki ukoze, Rohit we? করলি এটা? ঝড়, Ni ibiki ukoze? বৃষ্টি আসছে। Umva, imvura igiye kugwa. মেয়েটাকে বাইরে একা- Burishe, uriya mukobwa ntabwo wamuha amahoro koko? Kuki ukomeje kumwita imburamukoro, eh? ওকে তো আমি এ বাড়িতে নিয়ে এসেছি বড়। Namuzanye muri iyi nzu njyewe, nta wundi muntu ubintegetse. তখন Ibaze hagize ikintu kimubaho, eh? Rebe. ছি। জেঠুমনি, Uncle, কিছু মনে করো না। Rwose ntubyiteho. আছে। Ariko kari agakobwa ari agafungamutwe. না না। Ah, ntabwo ari agafungamutwe gusa. আসলে রোহিত Mu by'ukuri rero, পাল্টা কথা বলেছে। Rohit niwe wamwise amazina menshi. শোনো, Nyine birigaragaza byamubabashe. আচ্ছা, Uriya mukobwa agenda umugarure, sibyo? Bose yatangira kubaseka. Nana niwe wita Rohit umwicanyi. না, সম্ভব নয় শানু। Nta muntu umwe rega yagarura. ধ্বংস করতেই জন্মেছে। Ko n'ubundi se wagira ngo yavukiye kwangiza. আর তোমারও বলিহারি চাই একটা Nawe rero niko bimeze. সুপারকে বাড়িতে এনে রাখার কি দরকার ছিল? Ubundi se gufata umukozi wo mu kazi tukamuzana ahangaha mu rugo bimaze iki? ওর বাড়িটার বাড়ি আছে নাকি? Yibabarijwe na tata we. Kuva yava muri runo rugo ibintu byose byarangiritse. Umve, ehehe, rebe. মাস্টারমশাই, Uncle, তো খুবই দুর্যোগ, আমি ni ukuri hanze bimeze nabi cyane. Njye kuzana Furiki, eh? Furiki yivumba aragenda. Reke Rudira. তোকে যেতে হবে না। Nta mpamvu yo kugenda. ওই মেয়েটাকে আমি নিয়ে আসছি। Eh, nijye uri buze kumugarura kuko niwe wanatumye agenda. জেঠু Ehehe, প্রতি এতটাই rebe. এখন আমি আর কত অপরাধের বোঝা বয়ে বেড়াবো? সাবধানে। Witonde mwana. তবে আমার শিকার কেড়ে নিতে পারো না তুমি রোহিত Umva, ntabwo ukwiye kuza ngo unyambure umuhigo wanjye nk'uku nguku. Chowdhury. Rohit Roy Chudira we. আমার ধৈর্যের সীমা কিন্তু পেরিয়ে যাচ্ছে এবার। Ubu noneho nangiye gutakaza kwihangana. তাতে just Bino bintu ntabwo nakomeza kubyihanganira. Sasa ngo uyu mukobwa mwita ngo ni umuhigo we, niba ari umuhigo gute sinzi. Ehehe, hanze ntabwo bimeze neza, imvura igiye kugwa. স্যারের বাড়ি Kivumbuye. জেঠুমনির সাথে বাইরে দেখা করে নেব। মান সম্মান খইয়ে ফুলকি কোথাও থাকে না। খ্যাপা স্যার এমন ভাবে বললো। Yagenda yitonganya mu inzira yose, ntabwo yaba ahantu batamwubaha, ibiki n'ibiki, ibintu nyine nk'ibyo. Ehehe, rebe. বাবা বকে, তাও তো আছে, মা কালী আছে, সব সময় বাঁচায়। Nta arimo agenda, yakubise ipoto. Rebe, yakubise ipoto, urutsinga rugwa hasi. হে কি কি সব- Bigenze bitera? এইভাবে ছিঁড়ে পড়লো তারটা। We, ko urutsinga rucitse gutya? যে কোনো কারোর তো অ্যাক্সিডেন্ট হতে পারে, না দেখে যদি কেউ। Impanuka ishobora kuba. Ibaze ndamutse nteye urutambwe hakagira ikintu kiba. সাবধান করতে হবে। Ngomba kuguma ahangaha hatagira n'undi muntu uza akarukandagira umuriro ukamukubita. Rebe, aguma aho ngaho hatagira ngo undi muntu uza ngo akagira ikibazo da. Rebe, sasa bari hano, imiryango yatangiye gufunguka kubera nyine umuyaga uri hanze, imvura igiye kugwa. Kwa kundi baba batafunze imiryango n'amadirishya byabo neza. Ehehe, fungaho, rebe, fungaho. রুদ্রদা। Rudra. কি ভাবছো? Urimo uratekereza iki? শিকার বার হাত থেকে বেরিয়ে যাচ্ছে, তাই না? Ko umuhigo utangiye kukujabuka kandi ukakujabuka inshuro nyinshi, Ishita. তুমি আমাদের দলের ওই Ese ntabwo uri umuyobozi নেত্রী না? b'abagore muri organization yacu? Uri umuyobozi w'abagore kubera iki ubwanjye? আর ওই অপদার্থ বর, Uyu mugabo wawe utagize icyo amaze. তার যখন যেটা প্রয়োজন হয় সেটা কে দেয়? আমি দিই। কে দেয়? এই কথাগুলো সবসময় মাথায় রাখবে, বুঝতে পেরেছো? তাহলে কি হবে, তাহলে next time Shyire mu mutwe wawe ikindi gihe utazongera kugira উত্তপ্ত করার সাহসটা তুমি দেখাবে না। imbaraga zo kuza kunyega uko ubonye, urabyumva neza? উফ রুদ্রদা। Rudira, yego. তোমার থেকে না আমাদের অনেক কিছু শেখা উচিত জানো। Twari dukwiye kukwigiraho ibintu byinshi, ariko se urabizi? হেসে হেসে Nk'urugero আর রেগে গিয়ে কি সুন্দর নিজে uburyo nyine ikintu gituma ukora ikintu uba wagihishe পারো সবার সামনে। ndetse ugahisha abantu bose yuko urakaye, ukamwenyura. তুমি Eh? রাখছো না। Siko bimeze se? Okay, nta kibazo gihari. মনে হলো তুমি রেগে যাচ্ছ, কি বলো তো? Tuva nanjye ndi kurakara. তো পারি। Ahari wenda nshobora gukenera ubufasha bwawe. মেয়েটা তো এখন এই বাড়িতেই আসবে, রোহিত নিশ্চয়ই ওকে রাস্তায় ছেড়ে দিয়ে আসবে না? Kuko uriya mukobwa araza kugaruka ahangaha, Rohit ntabwo ari buze gukora ibishoboka byose ngo asigare ku muhanda. আমাকে help Niba ubishaka rero nagufasha. একটু ভেবে বলুন। Eh? Sasa hari imipangu bari gupanga, makosa n'ayanjye. আমার Byawe tuzagenda tubimenya kubera njyewe. রাতে রাস্তায় বেরোলাম। Ibaze ko bombi birangiye bagiye hanze muri uyu muyaga. তারপর দুদিন আগে এমন একটা কাণ্ড ঘটলো, আমার উচিত ছিল রোহিতকে একবার জিজ্ঞেস করা, মানে ফুলকিকে এ বাড়িতে আনার আগে। Bo mbere yuko Furiki tumuzana ahangaha nakabanje kugisha inama Rohiti. আপনি রোহিতের অনুমতি নেবেন? Ubwo icyo wagombaga gusaba uburenganzira Rohiti. বাড়ির মাথা রোহিত Ko ariwe mukuru muri uyu muryango se. ফুলকিকে এই বাড়িতে ফিরিয়ে নিয়ে Umva, Rohiti agomba kugarura Furiki uko byagenda gute mu rugo. Ntanyumvira di. Sasa Rohiti yagiye kumushaka, ndetse ari ahantu ahagaze ni Furiki. বেশি জেদ মেয়েটার। Aka gakobwa rero ni agafungamutwe. আমার দু কথা বলা হয়েছে, তাতে বাড়ি ছেড়ে বেরিয়ে যাওয়ার কি আছে? Ubundi kagombaga gusohoka hanze kajya mu biki. একটা মেয়ে বেশি তেজ। Urabona ukuntu gafite ubwibone bwinshi we. সে একেবারে বাড়ি থেকে বেরিয়ে গেল, কোথায় গেল? Kwibaza ahantu yaba yagiye, mana n'izi ahantu yagiye. Imvura irenda kugwa, hanze bimeze nabi. Rebe Rudura sasa yegereye anko. শুধু শুধু আপনার মুখটা ছোট হলো। Urabona hano wasebye. সে মাস্টারমশাই। Ni ukuri rwose mbabajwe no kubitekerezaho. ইয়ারার জন্য রোহিতকে না পাঠালেই ভালো ছিল, মানে আমি Bibabajwe nuko bohereje Rohit kujya kumugarura. তাল হয়ে যায়, একটা ছোট ব্যাপার সেটাকে সবাই খোট পাকিয়ে বড় করে। Urabona akantu gato hano kari kurakaza abantu bose. DI flash. Ibaze nk'ejo mu gitondo ওদের বাড়িতে একজন itangazamakuru riramutse ritangiye kuvuga yuko ngo hari umukobwa mu bakene waje ahangaha, urumva nyine ibyo bintu ntabwo byaba ari byiza. Rudra. Rudira, yego. একটা গরিব অসহায় মেয়েকে এই অঞ্চল Masikini uriya mukobwa w'umukene yari yashimutwe kandi ashimutirwa muri kino gice, ushobora kuba utabyibuka, kumbe niwe watanze ahubwo amabwiriza yo kugira ngo bamushimute. কোনো প্রশ্ন তুলবে। Ibaze ko ibyo bintu itangazamakuru ritigeze ribimenya. ফুলকির অপহরণের None kubera iki wumva yuko মানে shimutwa ry'uriya mukobwa hari ikintu waba uritekerezaho? কিন্তু রুদ্র, যদি রোহিত সেদিন ওইখানে না যেত Rudura, iyo Rohit atagera hariya uriya munsi, তাহলে আজ কিন্তু ফুলকির কোনো খোঁজ পাওয়া যেত না। Furika ubu ngubu yakabaye yarabuze. Rudra, Reba rero Rudura, Rohit জীবনে যে সমস্ত ভয়ঙ্কর অভিজ্ঞতার মধ্যে দিয়ে গেছে, ibihe bibi byose Rohit yaba yaraciyemo mu buzima bwe, সেরকম অভিজ্ঞতার ভেতর দিয়ে মানুষ গেলে hagize umuntu uca mu byo Rohit nawe yaciyemo, তার মাথা ঠিক থাকে না। Sha uwo muntu yahita asara pe, sinkubeshye rero. ঈশ্বরের দয়ায় Mu buntu bw'Imana সেরকম কোনো অবস্থার মধ্যে পড়তে হয়নি। ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo wabiciyemo. ভুলটুকু না ধরে Ahubwo wowe uri kuza ugaragaza amakosa ya Rohit ওটা করো। aho kugira ngo ukomeze ukore ibikureba. পারলে Ah, nimba kandi yego bishoboka, তোমার শাশুড়ি মাকে বোঝাও। uze gutuma na nyokobukwe abyumva. উনি বলে বসলেন Eh? Rohit নাকি কাউকে ফিরিয়ে আনতে পারে না। Kuko yari ari kuvuga yuko ngo Rohit ngo nta muntu n'umwe azahagarura. এটা কোথায় বাজে উনি বোঝেন। Ibyo bintu utuma abyumva ukuntu yagiye ababaye, urumva? বাড়িটা সামলাও রুদ্র। Kandi ube wita ku muryango shawe Rutira, ntutume ibintu byangirika, kandi witeho. Mwibutsa kuba ikeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu 078774. 31337. এর মতো আমি কোনো Ntabwo nigeze ntekereza yuko স্থিতি দেখিনি মাস্টারমশাই। ushobora mu buzima bwe kuzahura na situation ikomeye. ভুলে গেছেন। Ushobora kuba waribagiwe ibyo wakoze. আপনার Ntabwo ubyibuka, mve. কেন মনে থাকবে আমি কি Ese kubera icyo ubundi wabyibukara muri se ndi iki? মাস্টারমশাই, আর আমি কি না আপনার বাড়িতে Njye ariko sindabyibagirwa wa musaza we. সর্বনাশ আটকাবো। Ngo nzatabara umuryango wawe ibibazo, ahubwo ngiye kuwutwika karabaye. Leta niba baramukoreye biki, nubona afite beef, umuryango wawe nzawangiza wowe Rohiti. নাহলে হাত থেকে ছাড় পাবেন না, no one. He yatangiye kubatega iminsi. আমি শুধু Ndebe kandebe noneho Rohit রায় যতই ফুলকি কি করে ফিরিয়ে আনে, uburyo Rohiti ari buze kugarura Furiki. আর যদি ফিরিয়ে আনতে না পারে, Nibimunanira rero, তাহলে মিডিয়া একটা বড় খোল পাকাবে। Itangazamakuru riraza kuhita ribigira ibintu binini cyane. Ubwo ni ukuvuga nyine atangiye kuvuga ko itangazamakuru ari buze kurijyanamo iyo nkuru. সব Ibintu byose, কিছু ibintu byose, ehehe, rebe, হারাবে। Ibintu byose biraza kwangirika. Nyo rebe, sasu yarimo agenda yongera kwitana na Rohiti. Ikigaragara cy'uyu mukobwa yarasaze si gusa. Rebere, reba hariya, urutsinga rwacitse. Hindukiye arebye wowe. করে আমার গাড়ির সামনে এসে পড়লে। Ni gute uza ukagwa imbere y'imodoka yanjye? কি মাথায় ভূত চাপে নাকি, হ্যাঁ? Bite none ni imizimu yakwinjiye kurenza kuba nta kintu umaze? সম্মানের Eh? শোনাবে। এতে অপদার্থ বলার প্রশ্ন আসছে কোথা থেকে স্যার? Ibyo se ni gute bingira umuntu utagize icyo imburamukoro, eh? Ehe. দিয়ে যদি গাড়িটা চালিয়ে দিতেন কি হতো বলুন তো? Iyo uramutse uciye hejuru ya runo rutsinga, uzi ikintu cyari buze kuba? তারপরে ঝড় হচ্ছে, Urabona burije, হতে পারে। hari umuyaga. তো আমি এখানে দাঁড়িয়েছি সবাইকে সাবধান করার জন্য। Niyo nyine mpamvu, niyo mpamvu mpagaze aha ngaha kugira ngo mburire abantu bose. Byose bingira utagize icyo amaze. Hebe abafite ingingo shaze murengera. Rebe. তুমি অন্যদের সাবধান করবে বলে Kugira ngo uburire abandi, একা খোলা রাস্তা। Uhagaze aha ngaha mu muhanda, imvura igiye kugwa. বিপদ আপদ হবে জানি Niki nari buceceke se? না। Nzi yuko hari umuntu ushobora kwisanga mu bibazo. অন্য রাস্তা দিয়ে যান। Ntabwo bagomba guca muri uyu muhanda, bagomba gufata undi muhanda. N'ubundi iki nicyo cyari kimuzanye. Aramubonye. গাড়িতে ওঠো। Injira mu modoka, ndanze. Wakinjiye mu modoka mabuja, yanga kwinjira mu modoka. Rebe hey, wanze kwinjira mu modoka. কি হলো, গাড়িতে ওঠো। Ese bigenze bite, wakinjiye mu modoka? কিছুতেই যাবো না। Ntabwo najyana nawe nyakubahwa. Ngaho ehehe, reka tujye tuyisoreze ahangaha, reka dukomeza n'izindi episode. Yari episode ya 6. Murabizi ndabakunda cyane.